Mwongeye kwirirwa neza nshuti zacu mwe mubana natwe umunsi ku wundi hano kuri Kigali News 1 Info. Twongeye kubifuriza umugoroba mwiza, tubaha ikaze mu makuru agezweho mu ijoro ryo kuri tariki ya 9 z'ukwezi kwa karindwi 2026, ubwo tugiye kuri amakuru atandukanye ari kuvugwa mu karere k'ibiyaga bigari by'umwihariko mu Rwanda, Burundi no ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ubwo turibanda ku mirwano iri guhuza igisirikare cy'umutwe wa AFC M23. Turarebera hamwe amakuru ari kwemeza ko igisirikare cya koalisiyo ya FARDC bahunze ibice bitandukanye birimo Kipupu. Ese aka gace kaba kamaze kugotwa n'abakomando ba AFC M23? Ese Kipupu yabamaze gufatwa n'abarwanyi b'intare za Sarambwe MRDP nk'uko amakuru y'ingenzi ari guturuka ku butaka bwa Kongo amwe namwe bitangaza. Ese igisirikare cya koalisiyo kugeza ubu cyiganjemo abasirikare b'u Burundi ndetse n'igisirikare cya Kongo FARDC guhunga Kipupu bivuze iki? Ese bari kwerekeza mu bihe bice? Ibi byose ni ingingo zikomeye z'amakuru turagarukaho gatanu ku kandi. Nanone kandi ndakubwira ko igisirikare cya FARDC ngo kiri kugaba ibitero bikomeye mu gace ka Ngungu muri segiteri ya Itombwe. Kugeza ubu ngo ni ibitero bari gushaka gufata aka gace kugira ngo babone inzira yerekezwa Rubaya. Ese gukomeza kugerageza gufata Rubaya kwa FARDC kurasiga iki mu bikorwa bitandukanye bahanganyemo na AFC M23? Ese imirwano n'ibikorwa bikomeye byongeye kumvikana Ngungu muri segiteri ya Itombwe n'ibindi bice bitandukanye byifashe bite? Ndi ingingo zikomeye turagarukaho gatanu ku kandi. Nanone kandi turagaruka ku mirwano iri kumvikana mu gace ka Muhuzi iri guhuza igisirikare cya MRDP twirwa na AFC M23 na FARDC. Ni imirwano yafashe intera mu bitero bikomeye byakajwe n'abarwanyi ba AFC M23 nyuma ko bafashe kwa Murima. Amakuru ari kwemeza ko ibitero bikomeye babyagurije Muhuzi hiriwe ibitero byafashe intera hagati ya AFC M23. Ese operation situation n'ibikorwa bikomeye biri guza abarwanyi ba AFC M23 n'imirwano ngiye kumvikana mu gace ka Muhizi bivuze iki ku ruhande rwa FARDC? Ese AFC M23 ihagaze he? Ibi byose ni ingingo zikomeye z'amakuru acukumbuye turinjiramo. Nanone kandi turujya tugaruke amakuru avuga ko mu gace ka Kiheri na Kanguri ko muri teritwari ya Minembwe natwo twafashwe na MRDP twirwaneho AFC M23. Amakuru ari kwemeza ko tuduce twengeye ku duce 21 tugize teritwari ya Minembwe tumaze kubohozwa n'abasirikare ba MRDP twirwaneho AFC M23. Ese gufata agace ka Kiheri na Kanguri twongeye gucakirwa na MRDP twirwaneho AFC M23 bivuze ki? Ese tuduce twafashwe dute muri operation yakozwe ite na MRDP twirwaneho AFC M23? Ibi byose ni ingingo zikomeye turasesengura gatanu ku kandi. Nanone kandi ndakubwira ko nyuma yuko hari kumvikana ibikorwa bikomeye byo kwikanga ibitero bya AFC M23 ikazwa ry'umutekano mu bice bitandukanye bigize umujyi wa Bujumbura cyane ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Bujumbura, nuko amakuru yabanje twababwiye ko ibikorwa bitandukanye byo kongera umutekano, ibikorwa by'ubwirinzi bwa gisirikare n'abasirikare bamaze kuza ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Bujumbura mu kwikanga ibitero bya M23 n'ibindi bikorwa by'umutekano muke bishobora kuzengereza Burundi bivuye ku butaka bwa Kongo. Noneho amakuru ari kwemeza ko ibitero by'inkuba byongeye gukubitwa mu ishamba rya Kibira hongeye gupfira abasirikare benshi. Kugeza biri kwemezwa ko birimo abasirikare bihariye mu mutwe wa FDLR n'abasirikare ba FARDC n'imbonerakure n'abasirikare b'abarundi bari gutorezwa muri iki gice mu gutegura urugamba rwerekezwa mu bice kugeza bigomba gukurwamo AFC M23. Amakuru ari kwemeza ko ibitero byongeye gushengura bikomeye abasirikare ba koalisiyo ya FARDC n'u Burundi muri rusange bwongeye gutakaza abasirikare benshi. Kugeza ni ibitero by'inkuba kugeza bitaratangazwa bigabye hagati kugeza ya M23 ngo kugeza n'abandi barwanya Burundi barimo Red Tabara. Ese ibitero by'inkuba byakubise mu ishyamba rya Kibira byifashe bite? Abasirikare b'u Burundi na FARDC na FD biri kwemezwa ko bapfiriye muri iki gice biteye bite? Ibitura byinjiranamo mu nkuru zikomeye ziri kumvikana u Burundi birimo ibikorwa bikomeye byo kongera ingabo ku butaka bwa Kongo n'ibikorwa kugeza byo gutegura intambara itandukanye mu bice bigenzurwa na AFC M23. Nanone kandi
ndakubwira ko umuryango w'abibumbye kugeza ubu na Leta Zunze Ubumwe za Amerika biciye kuri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga bongeye gutangaza ibikorwa bikomeye ngo byo gutabara abaturage b'Abanyekongo batuye mu burasirazuba bwa Kongo bari kugirwa impunzi n'ibikorwa bibi by'umutekano muke uri kumvikana muri ibice by'uburasirazuba bwa Kongo. Ese Leta Zunze Ubumwe za Amerika zaba zigiye gusaba AFC/M23 kongera gusubira inyuma no kureka ibikorwa bikomeye ngo n'ibitero biri kuzengereza ibice bitandukanye birimo teritwari ya Baraka. Ingingo zikomeza ziri kwemeza ko ubutegetsi bwa Kinshasa bwamaze gutabaza Leta Zunze Ubumwe za Amerika nyuma yatangazo yemeza ko ibitero birimo n'ibya drone za M23 byototeye ibice bikomeye muri Sud Kivu cyane cyane Baraka. Turinjira neza mu cyumba cy'inama y'umuryango w'abibumbye ONU kugeza ubu ugiye kwiga mu kibazo cy'umutekano muke mu karere by'umwihariko ku butaka bwa Kongo. Tugaragaze ibiri gutangazwa na Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'ibyatangajwe na Kinshasa kuri iyi nama n'icyo kugeza ubu izi ngingo zivuze ku bibazo by'umutekano muke uri ku butaka bwa Kongo. Ibi byose ni uko mu nkuru zikomeye ni ku mutekano, politiki na diplomasi. Ikaze n'inshuti z'akadasohoka turangiye turabatumiye muze niba uri mushya turakwibutsa kureba hasi gato iyi video ukuri ku ijambo subscribe ukore no kunzogera maze ujye ukomeza kwa 5 muri izi nkuru zikomeye. Tuguhaye ikaze kureba hasi gato iyi video ukuri ku ijambo subscribe ukore no kunzogera maze ujye ukomeza kwa 5 muri izi nkuru zikomeye. Tuguhaye ikaze. Twongeye kubaha ikaze mu makuru ku buryo burambuye agiye kwibanda ku ngingo zibiramutse ku kibuga cy'imirwano ku butaka bwa Kongo. Ubwo dutangiranye n'amakuru avuga ko abakomando ba MRDP twirwa no AFC/M23 batwitswe amakamyo atatu y'igise cy'Urundo FDNB mu gace ka Rugeza. Amakuru ari kwemeza ko kugeza ubu ambushi yatezwe na AFC/M23 yaguyemo amakamyo atatu yarapakiye abasirikare b'Abarundi FDNB bari baje gutanga umusada hano muri Sud Kivu. Amakuru yaje kwemezwa n'abaturage batuye Rugezi ndetse kugeza ubu yongera kwemezwa na société civile ituye muri aka gace iri kwemeza ko abasirikare ba coalition ya FARDC biganjemo Abarundi ku kigero cya 70% bagwe muri ambush ya AFC/M23. Amafoto ndetse na video byongeye kugaragaza amakamyo yatwitswe arakongoka bikemezwa ko kugeza ubu yatwitswe nyuma kugwa mu gico cya AFC/M23 ubwo kugeza ubu ubwo arageze mu muhanda rwagati muri aka gace ka Rugezi mu ishyamba rigenzurwa na MRDP twirwa no AFC/M23 yatangiwe n'abakomando ba AFC/M23. Abaturage bavuga ko ngo bw'amakamyo yari yerekeza ageze muri teritwari kugeza ubu barizwamo agace ka Rugezi kugeza ubu yatambitswe igiti na AFC/M23 kuri bariyeri yashinzwe mu ishyamba rigari bivuga ko iri kontrolwa n'abarwanyi ba AFC/M23. Amakuru ari kwemeza ko abasirikare ba coalition basohotse kugeza ubu muri amakamyo bahise bafatwa amateko na AFC/M23 ubwo bagera kuri 34 biri kwemezwa ko bari mu maboko ya MRDP twirwaneho AFC/M23. Amakuru ari kwemeza ko abandi basigaye muri amakamyo batangije kugeza ubu gushaka kurasa abasirikare ba AFC/M23. Izo kamyo biri kwemezwa ko zari zatezwemo grenade kugeza muri aka gace kari kafashwe nk'ambushe za AFC/M23 isaturitswa n'abakomando ba AFC/M23 mu gukomeza ndetse no kugerageza gucubya no guhagarika ibitero bikomeye by'abasirikare b'Abarundi bari bashaka kurasa kuri AFC/M23. Kugeza ubu biri kwemezwa ko abasirikare bari hagati y'170 kugeza hafi 300 aribo bice mu bitero bikomeye byagabwe na AFC/M23 ndetse bikemezwa ko kugeza ubu iki gikorwa gikomeye cyakozwe na AFC/M23 ngo cyatewe kuba abasirikare ba coalition ya FARDC batashatse kumanika amaboko ngo bacakirwe na AFC/M23 birangira byose bitwitswe na AFC/M23. Kugeza ubu Mbama 23 niratangaza umubare nyawo abasirikare kugeza ubu babashe kumanika amaboko. Kugeza ubu raporo ziri kwemeza ko hagati ya 30 kugeza kuri 42 aribo babashe gufatwa na AFC/M23 aribo banarokotse iki gitero gikomeye na ambush batezwe na AFC/M23.
bibaye mu gihe abasirikare ba M23 MLDP batangaje ko mu bice bitandukanye bya Powezero baguye kuri amura y'intwaro nyinshi zasize zitazwe n'abakomando ba FARDC. Byaje kwemezwa ko nyuma y'uko abasirikare ba coalition ya FARDC bagoteye mu bice bikomeye bya Powezero mbese gusa bagafasha guhunga ibikorwa bikomeye bya MLDP twirwa no AFC M23, intwaro nyinshi basize bazitabye nyuma zikaza kuvumburwa n'abarwanyi ba AFC M23. Biri kongera kugaragazwa nk'ibikorwa bikomeye byo gukomeza gutsindwa kwa Kinshasa no ku bice bikomeye by'ingenzi byaramaze kugotwa na AFC M23. Kugeza biri kwemezwa ko muri strategy z'urugamba AFC M23 iri kubanza kugota ibice bikomeye bigenzurwa na FARDC. Ubundi FARDC ikirukanka kibono mu maguru ndetse ibikoresho byinshi n'abasirikare bamwe bikarangira bafashwe na AFC M23 gukora raporo zikomeye zibivuga. Nanone kandi inkuru zikomeye zazindukanye n'indi nkuru igaragaza ku bice bikomeye kugeza ubu mu mboni za AFC M23. Amakuru ari kwemeza ko abakomando ba MLDP twirwa na AFC M23 bari gutegura ibitero bikomeye nyuma gufata Powezero, gukomeza bagafata Baraka ndetse kugeza bagatangira n'urugamba rwo kubohoza Uvira bahere mu bice bikomeye bigenzurwa na FARDC biri mu nkengero za Uvira. Amakuru ariko mezanga abarwanyi ba MLDP twirwa no AFC M23 bamaze gutegura batayo ziri hagati y'eshatu n'enye zigomba gutangiza ibitero bikomeye Ibaraka mu gusenya coalition ibikorwa bikomeye bya FARDC. Amakuru ariko mezaho ngo nyuma y'uko abasirikare ba coalition ya FARDC bahunze mu bice bikomeye birimo Powezero ndetse n'ibindi bice bitandukanye bya teritwari ya Minembwe birukanwe na MLDP twirwa no AFC M23 bahungiye Baraka ndetse ngo bari gutegura ibikorwa bikomeye n'ibitero bikomeye bizaturutswa Baraka n'umusadu uzakuruturutswa Bujumbura mu gukomeza kugaba ibitero bikomeye cyane mu bice bikomeye bya teritwari ya Fizi n'urugamba rukomeye rwo kwisubiza Minembwe. Ngibi ngo biri gutuma AFC M23 na MLDP bategura urugamba n'ibikorwa bikomeye byo gufata Baraka mbere na mbere bagasenya base militaire n'ibikorwa bikomeye bya FARDC. Ni mu gihe amakuru ingenzi anayemezwa na raporo zikomeye za FARDC zishingiye ku birego bikomeye byashinjaga AFC M23 kurasa Baraka gukoresha drone kugeza barasa ibikorwa bikomeye bya FARDC, bimeje ko ibikorwa by'imbaza mushinga n'ibitero bya mbere bya AFC M23 byatangijwe Baraka. Kugeza ubu ibyo ngiye kuza kwemezwa neza na raporo zikomeye n'amakuru yatangajwe na Bitakwira, umugabo ukomeye wumvikanye mu mvugo zityaye zo gukomeza guhembera urwango n'ibikorwa by'ivangura bwoko ku butaka bwa Kongo. Kugeza ubu ngiye kuvuga ko abarwanyi ba MLDP twirwa no AFC M23 biteguye ndetse bari gutegura ibitero bikomeye byo kwisubiza Baraka, gufata Uvira n'ibindi bice bikomeye cyane byo gukomeza kwagura urugamba n'ibice bigenzurwa n'uyu mutwe muri Sud Kivu. Kayumba ibintu byakomeye ni wambwiye ngo njye gusaba Uganda, njye gusaba Museveni aduha ubuhungiro ngo dukoreshe cyangwari ahantu impunzi zahoze za Bunyoro ngo baruhuke babone kugaruka ku rugamba. Sinzi niba byibukaga ibintu bikomeye bimeze nabi, niba uvuze ngo mbasabire Uganda abantu bose basubire bajye kuruhuka. atubaza ikibazo cy'abacengezi kana akantu gashangiye kubabwira ariko mutazatugaya twese imbere ya fandi ngira ngo babatero komandazi bagomba kuba bari bahari. Aratubaza ikibazo cy'abacengezi baciye ibintu, baciye imihanda, bakoze iki? Ikibazo ni iki? Ndetse mu ba mbere bavuze ndimo ingana iki tujye tugenda tuyiryameho. Retired generals baraha, senior officers baraha mwese. Uyu munsi habaye ushaka kurenga kuri uyu murongo buri gihe aho turyamye muri retirement yacu tujye duhora tuzi icyo turi uruhande rwacu no kuba tayari igihe cyose haba message ya command in chief ivuga ngo uyu murongo ugiye kuvogerwa tuzaba bambere mu kuwugeraho. Igihe kizagera burya kuko n'abangaba abandi barwana ubu ngubu bafite impamvu biriya bintu bizahinduka. Intambara y'abacengezi rero nayo ndibwira yenda ko tuza kuza kwigeraho
mu bundi buryo kuko yenda nuza kumpa umwanya kugira ngo tuyiganire ko numvise bayivugaho mu minsi ishize. Iyo ntambara y'abacengezi nta kuntu utajya kuyitsinda, kubera yuko abacengezi muri kiriya gihe baza muri 1997 kugeza muri 1998 irangira n'ibyo ariko twayirangije, abacengezi ntabwo bigeze bagira political program yumvikanaga, kuko twagiye tubafata nabo bamwe mu Rwanda basigaye babyivugira mu Rwanda n'abandi bakongomani bagataha. Icyo kibazo niko cyarangira, ariko kikarangira u Rwanda rwiyoroheje kuko niko rwateje ibibazo. Nayo ngiye ujya guhaguruka uti FDLR utiki kandi uzi kubeshya, kuko aho tuvugira ubu ngubu muri teritwari ya Nyiragongo iyoborwa na M23 na RDF. Teritwari ya Masisi iyoborwa na RDF na M23. Yewe na South Kivu iriya yose niho bahayobora, niho bagenda kuvuga niwo wakoze ibi, niwo wakoze ibi, niwo wakoze ibi, niwo wakoze ibi, niwo wakoze ibi ngibi. Ibyo ni uko biteye. Igihe azaba adahari rero uwo nguwo wundi turabasuhuje, twongeye kubifuriza ibihe byiza, tubaha ikaze muri update n'amakuru atandukanye agiye kwibanda ku mutekano w'akarere, by'umwihariko hagati y'u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni amakuru turitsa ku ntambara nanone kumvikana ku butaka bwa Kongo, ikivuze ku mutekano w'akarere k'ibiyaga bigari. Ikibazo kugeza ubu iyi ntambara yateje hagati y'u Rwanda na Kinshasa. Tudatinze mbere ko tugaruka ku byatangajwe n'ubuyobozi bw'u Rwanda, by'umwihariko byatangajwe na nyakubahwa Perezida Paul Kagame ubwo turifashishije ijambo rye, ndetse n'uburyo ki yasubijwe n'uwitwa Kayumba Nyamwasa uri mu gitekerezo cy'ibikorwa bibi byo gutera u Rwanda. Murabizi neza ko u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo imbere ya Donald Trump basinye amasezerano y'ibikorwa bigamije amahoro no gushakira amahoro uburasirazuba bwa Kongo, by'umwihariko kubanza bakemura ikibazo cya FDLR ndetse n'abandi barwanyi b'imitwe yitwaje intwari barizwa ku butaka bwa Kongo. Tugiye kurebera hamwe ibyinshi birimo impamvu muzi ituma ibibazo kugeza ubu by'umutekano muke n'intambara za politike zitarangira hagati y'u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, impamvu ituma amasezerano adashirwa mu bikorwa hagati y'u Rwanda, u Rwanda ruvuga ko kugeza ubu ibi byose biterwa n'ikibazo cya FDLR. Ese nyakubahwa Perezida Paul Kagame aravuga iki ku kibazo cy'umutwe wa FDLR uteje ikibazo gikomeye ku Rwanda? Aravuga iki byinshi kuri Kayumba Nyamwasa ufite abarwanyi ba P5 ndetse ukorana n'ubutegetsi bwa Kinshasa n'izindi nyangarwanda mu gukomeza gutegura ibitero bigamije guteza umutekano muke ku Rwanda? Tugiye kumvira hamwe amagambo atandukanye yatangajwe na Perezida nyakubahwa Paul Kagame. Kayumba, ibintu byakomeye ni wambwiye ngo njye gusaba Uganda, njye gusaba Museveni aduha ubuhungiro ngo dukoreshe cyangwari ahantu impunzi zahoze za Bunyoro ngo baruhuke babone kugaruka ku rugamba. Sinzi niba babyibukaga, ibintu bikomeye bimeze nabi. Niba uvuze ngo mbasabire Uganda abantu bose basubire bajye kuruhuka. Afande agize neza cyane kuri uru rugamba rw'abacengezi. Afande yaraduhamagaye, Brigade Commanders, atubaza ikibazo cy'abacengezi. Kana akantu gashya ngiye kubabwira ariko mutazatugaya. Twese imbere ya Afande ngira ngo Brigade Commanders bagomba kuba bari bahari. Aratubaza ikibazo cy'abacengezi, baciye ibintu, baciye imihanda, bakoze iki? Ikibazo ni iki? Ndetse mu bambere bavuze ndimo ikintu twabwiye Afande cyo yadukorera kugira ngo dutsinde abacengezi. Taramuga Afande, abacengezi bafite ikintu cyitwa amafirimbi n'induru biteye ubwoba.
afande aratureba ati iki urumva aho kumusaba ibikoresho twavuze ko atugurira amafirimbi induru zo sinzi ukuntu twajyaga kuzivuza aratureba abwira Kayumba icyo gihe rero amuhaye inshingano zo kuyobora operation za Ruhengeri urumva twazanye nawe nk'utuyoboye ni wagumye no kutugayidinga tubwira ibyo turi bubwira afande ariko twebwe ibyo twakubwiraga afande niko twabyumvikanaga nawe niko yabyumvaga nawe yumvaga ari amafirimbi n'induru none afande arangije namangira ngo yabereye no muri Kanjepe afande ajya mu ofisi ye azana impapuro zitanditseho ikintu buri brigade command urupapuro n'ikaramu andika usinye wowe runaka adui niyongera guca umuhanda mu area of operation yawe urajya ku firing squad dufata impapuro jewe Lieutenant Colonel Fred Ibingiro brigade commander 402 adui niyongera kuko adui yaramaze kugera ku kirenge hano afande adui niyongera kurasa area yanjye ngiye ku firing squad noneho umuntu witwa General Munyakazi arabireba ati vrema ati twiyandikire twisingire noneho mu gihe akiraho afande yari ari mu ka office ngira ngo iwe asohotse tubwira akubise ku rugi tubwira Munyakazi tutafande arafata arandika arasinya arangira avuga ati ndapfuye mwene Rukera ati umukono n'uwanjye na sinyatire ni yanjye Kayumba yanga gusinya afande aje aravuga ati karatasi zenu ziko wapi ati impapuro zanyu ziri ati we yako iko wapa baza Kayumba yigira ati aravuga ati wewe Kayumba bafashe urupapuro arandika nawe arasinya twaragiye nabaga mu Kiyovu hano cy'abakiri umugore aho naciye ni yahamenye ndagenda njya Shyorongi mu misozi hagati batano komanda wari uhari ubu ni Major General witwa Nkubito mwohereza Minazi noneho n'abandi twese uhera uwo munsi adui ntabwo yongeye guca umuhanda kubera gusinya gusa adui ntabwo yongeye guca umuhanda ntabwo yabyongeye turangije afande arongera aratubaza adui yamaze kutubana mwinshi dukora iki tuba icyo dukora tuti indege dushaka indege turazibura aratubaza atari ko nitwamaze imyaka 4 mu ishyamba tudahembwa tuti ubu ni dushobora kongera tukigomwa tukamara ikindi gihe tudahembwa tukigurira helicopters dufata icyemezo ko duhagarika umushara w'amezi 9 na musirikari wa RPA uhembwa tugura helicopters 2 zarashe hadui hari abatajya bamenya rero aya maduyi yose yirirwa atuka fanda tukande ibyo byose barabizi ariko barabyirengagiza ariko icyo bashaka bazakibona nicyo ngiye gusorezaho fande mwagennye imirongo migari yo kubaka iki gihugu ariko imirongo 2 itavogerwa itarengwa don't touch 2 mwagennye umurongo w'umutekano w'iki gihugu aho ngaho nawe ujye uharenga mugena umurongo w'ubumwe bw'abanyarwanda nawe ujye uharenga afande turabashimira kubw'imirongo migari ariko iyo 2 itavogerwa niyo mpamvu buri gihe mu mbwirwaruhame zawe nujye usoza ibyo 2 utabivuze ndasaba urubyiruko n'abakuru muri aho iyi mirongo nubwo bafite imyaka ingana iki tujye tugenda tuyiryameho retired generals baraha senior officers baraha mwese uyu munsi habaye ushaka kurenga kuri uyu murongo buri gihe aho turyamye muri retirement yacu tujye duhora tuzi icyo tugira uruhande rwacu no kuba tayari igihe cyose haba message ya command ni chief ivuga ngo uyu murongo ugiye kuvogerwa tuzaba bambere mu kuwugeraho ibigarasha intera hamwe nabo bafatanyije mu bihugu duturanye bamenye ko iyi mirongo itavogerwa bamenye ko iyi mirongo tutayitererwaho ubwoba
bamenye ko iyi mirongo ari ubuzima bwacu. Murakoze afande. nguko rero ku ruhande rw'u Rwanda uko bihagaze ku kibazo cy'umutekano muke uri mu burasirazuba bwa Kongo ndetse kugeza ubu n'ikibazo cya FDLR gihangayikishijwe n'u Rwanda ndetse n'ibikorwa bitandukanye kugeza ubu by'abagizi bwa nabi n'ibikorwa bibi by'Akayumba Nyamwasa. Ku rundi ruhande Kayumba Nyamwasa yongeye kuza gushyira icyo avuga no kugira ibyo asubiza ku byo u Rwanda ruvuga ndetse yongera gutangaza byinshi kugeza uyu mugabo byamaze kumenyekana ko ari mu mugambi ahuriyeho n'ubutegetsi bwa Kinshasa n'u Burundi wo gushyigikira FDLR no gutangiza intambara ku butaka bw'u Rwanda. Reka twumve ibyatangajwe na Kayumba Nyamwasa kugeza ubu, tugaruke nyuma dusesengura icyo bivuze ku mutekano w'akarere, icyo bivuze ku mutekano w'u Rwanda ndetse n'ingamba zikomeye u Rwanda rufata mu gukomeza guhangana n'ingengabitekerezo z'abarwanya u Rwanda ndetse kugeza n'ibikorwa bibi by'umutwe wa FDLR. Igihe kizagera burya kuko n'aba ngaba bandi barwana ubu ngubu bafite impamvu biriya bintu bizahinduka. Intambara y'abacengezi rero nayo ndibwira yenda ko tuza kuza kwigeraho mu bundi buryo, kuko yenda nuza kumpa umwanya kugira ngo tuyiganire ko numvise bayivugaho mu minsi ishize. Iyo ntambara y'abacengezi nta kuntu utajya kuyitsinda, kubera yuko abacengezi muri kiriya gihe baza muri 1997 kugeza muri 1998 irangira n'ibyo ariko twayirangije, abacengezi ntabwo bigeze bagira political program yumvikanaga, kuko twagiye tubafata nabo bamwe mu Rwanda basigaye babyivugira mu Rwanda n'abandi bakongomani bagataha. Icyo kibazo niko cyarangira, ariko kikarangira u Rwanda rwiyoroheje kuko nibwo rwateje ibibazo. Nayo ngiye ujya guhaguruka uti FDLR utiki kandi uzi kubeshya, kuko aho tuvugira ubu ngubu muri teritwari ya Nyiragongo iyoborwa na M23 na RDF. Teritwari ya Masisi iyoborwa na RDF na M23. Yewe na South Kivu iriya yose niho bahayobora, niho bagenda kuvuga niwo wakoze ibi, niwo wakoze ibi, niwo wakoze ibi, niwo wakoze ibi, niwo wakoze ibi ngibi. Ibyo nuko biteye. Igihe azaba adahari rero uwo nguwo wundi niwe ugomba kumusimbura. Ariko hari ibintu bimwe bijya bintangaza no muri zo za Unity Club n'ibivugirwamo. Harya bivuze ngo abangaba bakoranaga na Habyarimana, nimagaruke muvuga ibyo mwakoraga. We azatubwira ryari ibyo bo bakoranaga na Habyarimana nk'umuryango we. Niba umuntu agomba kuvuga ibyo ababyeyi be babayemo, we azatubwira ryari ngo nawe azicare hariya atubwira ati nanjye umuryango wanjye twakoze ibi ngibi, dore ibyo twakoze uko byagenze, kandi turabizi. Njye amaraporo narayasomye, ntabwo ari ibintu byo kuvuga ngo wenda ni ibintu byo kugira. Embassy y'u Rwanda yari mu Burundi, bamaze gutsindwa baragiye nta n'icyo banatwaye, amaraporo yose yasigaye hariya. Abagiye muri ambasade amaraporo barayazanye, twarayabonye, twarayasomye. Sinabo bonyine, hari n'abandi nka babiri bonze. Yigeze kubwira Karegeya ati ariko wowe ati nta nubwo wigeze wemera ko ndi perezida. Karegeya aramubwira ati ariko se niyo ntabyemera kuri we, ntabyemeye byagutwara iki? Ariko ubwo urumva nuko yamubonaga yenda baganira, akabona ashaka kumuganiriza nk'umuntu, akumva mbese atamushyize hejuru cyane. Biriya rero byo kubeshya ni ibintu we yumva byaramugejeje ahantu yenda ubundi atakageze, ariko yarangiza akabigira umuco. Muzarebe n'ubu ngubu ajya imbere y'Abanyarwanda ati ntabwo turi muri Kongo. Ati aba batubeshyira ngo turi muri Kongo, none se utabizi ninde? Kandi abana baba bariyo. Nari nk'umuntu wenda nk'umuntu yenda nka 80 barimo kugenda, angezeho ndamubwira ngo ngewe ibyo nagomba kuvuga abantu bose babivuze, nta kugira icyo mvuga. Arantambuka
ngira ngo urukeye kubona rwanjye hirya yanjye hari Gasana ngira ngo n'abagize Karege hari n'ahanze uzanamubaze kuko ntabwo navuga ikintu kitigeze kiba kuko arahari uzamubaze. Hageze kuri Gasana ati nanjye ati nk'uko ambasada Kayumba yarabuze nanjye ndubaye. Kagame yararakaye ahita inama yihagarika ngo noneho ngo tuhaguruke ngo tugende ngo tujye muri break. Twavuye muri iyo nama tusubiye i Kigali, noneho aza abantu batangira kumuhamagara bati rero wakoze ishyano, ati buriya byagize gutya. Iyo I didn't care, ariko kuko nyine yari yarakaye, aza kuza kumpamagara iwe mu biro, duhura njyewe na Mugambage nawe. Ntiyambajije ko nanze kuvugira mu nama, atangira kundega ngo mvugana na Karegeya. Karegeya yari ageze hano muri South Africa, ndamwemerera ndamubwira ko tuvugana kandi byari ukuri, twaravuganaga, nari mu Buhinde twajyaga tuvugana. Noneho ibyo narabivuze uko byagenze nibyo, ariko icyari cyamurakaje cyane nuko twari mu Mutara nyine, twari mu Kagera, aratangira ngo ibintu bya mindset yangezeho nyumva ntacyo bivuze ndabireka.